Gukora ubuyaya ntago bakugishije guteka. Ni kuba wamahiye ariko. Mbega inshinzi hano. Ha. Eh? Kiriya kiri kuza ahangaha nta kintu nkumarira pe, nta na gito, ntabwo nanjye nyine. None se ko nabonye umugore wawe Dore atetse? nuraka iminwa yumye. Yari atetse amazi. Yashyushya utuzi two gukaraba wa mugabo, nta muntu ukirya ni utuzi yari ashyuhije. Ndumva ahantu nta kintu nahakura rwose. Yego komanda, byarakomeye, byarakomeye, nta muntu ukirya. Hoya, none se ujya ureba hariya, ujya ureba umuhanda unyura hariya mu gihugu? Ubu nsigaye nireberwa, nirebera indege gusa, nta kugira ngo ndebe ko nashira irungu Indege? N'inzara. Si indege n'inzara, inzara. Kakubaye hoya, do reba, njye mba ndi kwirebera indege iriya hakurya zigenda, zigenda, zigenda. Reba ahubwo mu kanya hamaze Harya kunyura harya Boeing. Ntabwo ukunda kureba comedy? Ego, ego koma. Ariko uzi ko hari agakomedi gashyashya kaje? Umva, ndagafite hano, akira password yanjye se si uyizi? Bukareba mwana, ako gakomedi Usigaye ukina kararyoshye. filime se? Ii, kararyoshye. Nabyo nari Kararyoshye, wa. Kandebe, kandebe. Karebe, umva, karebe neza, karebe, karebe cyane rwose. Password, kandebe. Karebe. Ariko nawe rwose zino comedy zanyu ziko ari nziza sha. Ukareba neza, kararyoshye. Ni keza. Uramubona ukuntu yaramutuburiye? Yaramutuburiye, aramwemeza. Uzi ko yirukanka neza neza kamwe akoze kuri kumwenga akaboko mu maso. Reba naho neza. Ntuzuma nareba, kandebe. Ngiki ariko sha, burya ikintu utuntu nanjye ni ukuzanjyana. Nase wowe ubyina umuziki wa comedy, nanumva uri kubyina. Ariko kidomangera kido wa mukobwa bitebye, ntarumbwiye ko ugiye kunzanira ibiryo, kutabizana abona inzara itishe umuntu. Ndaje. Anyeshu kugasa n'agakara kabi vangutsa, ndishonjeye. Uryoherwe. Rwankundiye se n'inzara mfite. Nkugaburire se, nicyo ushaka? Ngaho se sha, gaburira se. Uzi igihe naherukirwaga kugaburirwa mama nyiri umwana kera bimeze gutya, aho kagira ikiganza ko ndabona naratangiye kuzana agasura ma. Tangiye kunkunda se? Gatsindwe n'Imana, ngukunda se mushiki wanjye, ngukunda mwibiki. None se urandebuzwamo ibiki? Aho harya uryoherwe. Uteka nabi, Mana ishobora byose. Ubi ibi biryo gukora ubuyaya ntago bakugishije guteka. Ni kuba wamahiye ariko. Mbega inshinzi hano. Ha. Eh? Kiriya kiri kuza ahangaha nta kintu nkumarira pe, nta na gito. Nibikize byakubaye? Cabiranya. Ihoya hafi hafi, umuntu wambaye neza nkawe. Reka niyicarire, Oya, Cabiranya. wikwicaraho kanywere. Ese Icara. ntabyiriwe rwose? Ngo ibyiriwe, ariko Mana yanjye, ngwino ubwo wicara aha ngaha tubanze tuganire. Do icara uku nguku utiyanduza. Kuko ndeba wa mugabo uri ku kwanga ko niyicarira bimeze Icara nawe, ndi kukwicaza ahantu heza, ndi kwanga ko wicara ahantu handuye, we ngo ndi kukwicaza ngo ahantu ngo ngwiki. Nawe se Cabiranya, ibyo kurya se birashya? Ariko Mwana, ganza. uri inshuti yanjye, urabizi maze iminsi 2 ntarya. Umuntu ufite amaboko angana gutya n'amaguru se nagukora? Umva, ku kazi baranyambuye mwana, ku kazi baranyambuye, ubu mfite inzara kandi umva watetse, watetse kuko chéri wawe nigeze kubona acanye, kandi ndakeka ubu ngubu ntabwo byaba bishize, ntabwo biryo mwana ibwira chéri. Reka, reka, reka. Bwira chéri wa mwana duhe ku biryo turye, turashonje. Reka, reka, nta biryo bihari wa mugabo. Umuntu azagira Ahubwo urugi uri gukinga, ahubwo uri no kungira ibyo biro bya, dore ko ungana nk'inzovu. Oya. Umuntu azagira inda no ku biryo. Inda yawe ni iya kera. Komera ukunyima icupa nkugurira, none n'ibiryo birabyiba. Reka, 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 nta muntu ukirya mugabo. Uko umaze iminsi 2, ngiye maze 4, reba ukuntu nsigaye ngana, ntabwo nanjye nyine. None se ko nabonye umugore wawe Dore atetse? nuraka iminwa yumye. Yari atetse Atetse amazi se? Yashyushyaga utuzi two gukaraba wa mugabo, nta muntu ukirya. Aha, ni utuzi yari ndumva ashyuhije. Ahantu nta kintu nahakura rwose. Yego komanda, byarakomeye, byarakomeye, nta muntu ukirya. Oya, none se ujya ureba hariya, ujya ureba umuhanda unyura hariya mu gihugu? Ubu nsigaye nireberwa nirebera indege gusa, nta kugira ngo ndebe ko nashira irungu Indege n'inzara. si indege n'inzara, inzara. Kakubaye hoya, do reba, ngiye mba ndi kwirebera indege iriya hakurya, zigenda, zigenda, zigenda. Reba ahubwo mu kanya hamaze Harya kunyura harya Boeing. Ntabwo ukunda kureba comedy? Ego koma. Ariko uzi ko hari agacomedy gashyashya kaje? Umva, ndagafite hano, akira password yanjye se suyizi? Bukareba mwana, ako gacomedy Usigaye ukina kararyoshye. filime se? Ii, kararyoshye. Nabyo nari Kararyoshye, wa. Kandebe, kandebe. Karebe, umva, karebe neza, karebe, karebe cyane rwose. Password, kandebe. Karebe. Ariko nawe rwose, zino comedy zanyu ziko ari nziza sha. Ukareba neza, kararyoshye. Ni keza. Uramubona ukuntu yamutuburiye? Yaramutuburiye, aramwemeza. Uzi ko yirukanka neza neza kamwe akoze kuri kumwenga akaboko mu maso. Reba naho neza. Uragira umuntu mumwe. Uranareba, kandebe. Hey, ngiki ariko sha, burya ikintu utuntu nanjye ni ukuzanjyana. Hey. Mbese wowe ubyina umuziki wa comedy, mba uri kubyina siko ukina utuntu twiza. Cyane. Ni Cyane. ukunjyana Cyane. nzabishobora. Umva. Ni ukuzanjyana. Ni uko inzara igiye kunyica Oya, gusa. reka mbanze Inzara igiye numve, kunyica reka mbanze i Kigali. numve, reka mbanze numve. Umva neza. Winsakuriza, winsakuriza, reka oya, winsakuriza, reka mbanze numve. Karebe. Yewega, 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 yewega. Yewega, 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 twamukubise we. Yewe, ni ukuzanjyana. Nzakujyana, shyiramo nako gakurikiyeho we, gakiraho. None se ni ibiki kandi? Gashyiraho. Ubwo warwaye iki? Umva, narwaye mu nda. Yesu! Mm. Warwaye mu nda? Ka turebe. Nkwereke se? Iyi. Do, reba mu nda, do. Yesu, uzi ko yabyimbye? Gusa ubu yabyimbishijwe ni Umva, ni inzara. Ni inzara. Maze iminsi 2 ntarya. Yowe! Koko? Mm. Nuse izi mbaraga uko ndabajya ngo ukora tije, ubu ngubu kwigira gutyo bishobora Wajya ukanzanira amazi yo kunywa se? Ushaka amazi? Mu nzu rwose ibiryo byabuze, ariko byibura amazi yatatuma inzara ishira. Kanze nkuzanira amazi. Utebuke. Iyi ntabwo ni Nakutinda. Ugatinda se kandi umerewe nabi? Kanze nyaza. Uzane menshi cyabiranya. Mana yanjye, ibi ngibi byo ndabirya gutera? Hanze nkwereke, ngiye kubinombanomba mbinagireho icyarimwe. Nta biryo bihari. Nta, inda z'i Kigali. Niko ganza, yewe, nyota. Yewe. Nyota ariko ishuri. Jabiranya, uri umuntu mwiza kabisa, amazi urayamaye. Iwacu turi abantu beza, nta kintu twimana tugifite. Ariko ni ukubera agacomedy nako gatuma uba umuntu mwiza cyane. Ceceka. Ahubwo ngere ubukareba mukanyuramo andi mazi. Ushaka n'andi mazi? Ariko sha, nawe arakwica n'inzara y'iminsi 2 gusa, ko mbona ufite akanyamuneza, amazi yonyine? Ujye kuzana n'ayandi. Ariko shasenze ikintu cyihishe nyuma y'ababyishimo. Ni imbaraga z'inzara. Genda uzane amazi cyane, genda. Urabeshya, urabeshya. Kaganya. Ariko ndi no gusezera. Buriya rero azi ko yishonje we. Ariko iki cyakura cyari kiryoshye wala. Atanabibona. Cabiranya, ko watinze, bimeze bite? Oya, ariko rwose umbabarire, nta yandi mazi ntuzanire. Ese ubu ntabwo uzana kandi? Ganza nawe, aya mafaranga, amazi se? None se ko wanyimye ibiryo? Oya, ibiryo rero nabikwimye mbifite, ariko ugiye udakora. Njye kujya ninywera amazi gusa, ibyo kurya nabonye n'ubundi ahantu ugiye nta biryo ufite babikwima, nzajya ninywera amazi. Ubwo ugize amahirwe amazi ndayaguhaye, ibiryo ngemeruka kurya cyangwa nawe nyakwake. Ese waretse nkinywera amazi? Rega nta biryo, nta biryo, ahubwo amasaha arakuze, ubundi wagiye mu rugo ra k'amasaha ndeba nakuze. Ese ko wowe wirukana abashyitsi ra? Hoya, hoya, hoya. Gacabiranya. Yego. Wagize Kido. umushyitsi ntiwambwira. Aha yaje ari ga. kunyirukana. Ntanze amakuru. Ni sawa. Burije. None se nzane indi fork? Ngo ndagusura. Wabaye Kandi wicaye fork se ahubwo? musangire. Wabaye wicaye, mushiki wacu. Ndaje. Gacabiranya, wogira umushyitsi ntumbwire? Oya, nari njyara twari tutaramara kuganira, nari kuza kukubwira. Ntacyo, reka nze nzane indi fork musangire. Genda uyizane. Jabiranya. Iki se? Ko wari wavuze ko nta biryo bihari, inda yawe nini iragaragaye. Ibyo se ubundi ntabwo mbizi ko bihari, ubwo reka bizane. Kido, Kido. Ariko urahamagara Kidomange, umuhamagarira iki? Ese ubundi ubu hano ubundi wahishyura harimo? Nta kintu kirimo, ukazana ibyo biryo ubwo turye nyine. Nta n'ikintu kirimo byo, nanjye ndabizi. Ese Cyabiranya, amasaha ari kumfata kandi inzara ikaba ari nyinshi, wakigendera. Reka Kidomange nyine ubwo azana ibyo biryo. Nese ko ndeba ubu tubwiye ibiryo ukaba uje nta biryo ufite? Ese nta biryo nakuzaniye? Se nta biryo uzanye, ibiryo? Nese Cabiranya, ibiryo naguhaye wabimaze? Nta biryo biri hano ariko ntabyo. Ntabyo? Ganza, Ganza, ibiryo ndabifite, yabimaye, ahubwo nagira ngo inzara. Kandi wamaye amazi gusa. Inzara nagira ngo ubanze kwica. Wagira ngo inzara inyice. Reka mbizane. Ese urareba iki? Reka nzane ibiryo nyine, inzara nagira ngo ibanze kwica, ubundi ubirye uhembuke ngo uhembuke. Kandi nta biryo bihari. Reka mbizane nyine. Oya ariko. Reka mbizane. Cabiranya, wahishe ibiryo? Nari nari kugira ngo abanze. None se ubu nari nicariye ibiryo? Iyi, reka mbizane. Nari nicariye ibiryo. Yababa we! None se Kido, nta tundi turi mu isafuriya? Natwe.